Indaya mbaya. Ishuri birirwa none ngo ndashaka umugabo ufite indege, baba. Ngo iki? Wambwa se, birakureba? Yanahereye kare mwumva kave kuri nyoko wanyu ujye kuri so hariyo ukubyara we. Uri kubona ameza na biriya bideshire kuko yanitse biriya bibinga hariya ku gasima. Ariko pano umbwije ukuri, reba ntawe tumaze iminsi 3 turya nimugoroba gusa. Mu byifuzo byawe wumva uzashaka umugabo umeze gute? Ake nawe urasetsa. Ubwo se ubwo ari wowe washaka umugabo umeze? Nta kubeshya, nzashaka umugabo ufite indege, ewe. Pamela, nawe urasetsa. Umusore ufite indege? Ha! Harya ra nibutse itungo woroye mu rugo mbere y'uko uvuga ngo uzashaka ufite indege ni irihe? Ariko urasetsa. Ubwo se ushatse kumbwira ko utazi itungo noreye? Urabizi, igitambo cy'umbirigi rwawe tubibona ko ari ibibonye. Umbirigi nyine. Ako Pamela urasetsa. Si umbirigi, harya imwe igura angahe ku isoko? Igirenze inoti amafaranga 500. Urumva iyo ngayo yazaguhuza harya n'umuhungu ufite indege? Wakemeye ugashaka ucukura tuwarete ko ariyo muhuje. Akoma nanjye Frank uranyanga ngo umugabo ucukura iki? Tuwarete. Utwo nta n'isoni ugira. Njyewe umugabo w'imbwa nk'uwo nguwo ucukura tuwarete ngo uzi kunyanga. Nzashaka umugabo ufite amafaranga, ewana, ku buryo nanjye Rwose. nzabibona. Pame, buriya kamubwiza ukuri, umugabo agiye agacukura tuwarete akazana 1000 mu gahaha, ntabwo wanyurwa nabyo? Vana iyo miteta. Njyewe Pamela, umugabo ucukura iki? Ko nta n'isoni nawe wagira inde? Iki? Ngo iki? Wambwa se, birakureba? Ariko wa mukobwa we, uzi kwirata. Ngaho jya ngo ushaka umugabo ufite indege, hajya nyoko wanyu utuye mu kabande afite iki? Si ukwirirwa yanitse amenyo hariya ku gasima gusa, atazi no kwirirwa, atazi no kwifata neza. Reba n'ubwo rutatu, ariko agashaka umukobwa ngo ufite indege. Yanahereye kare mwumva kamve kuri nyoko wanyu njye kuri so hariyo ukubyara we. Uri kubona ameza ati na biriya bideshire kwirirwa yanitse biriya bibinga hariya ku gasima gusa. Erega ushaka umuhungu ufite indege, manza ubone n'utema ibiti mu ishyamba cyangwa wa wundi wiri gutoragura amashashi hajya ngo. Ariko abakobwa bo muri iyi minsi, mana we, upfiriye iwanyu nta n'umugabo uzabona. Do ndarahiye, ni izina ry'Imana we nubona. Ni uwo mugabo umutanga uko kimeze wagira ni ururaro uko rumeze wajya waturutse mu irimbi. Ako Pame, mugani nubwo urakaye urakajwe n'ubusa. Ubonye n'uwa moto we hariya mu rugo, moto bayiparika hehe? Urumva bishoboka indege gute? Erega tuzi uhame wemere ucukura tuwarete. Tugiye kumfatanya na kiriya kimayibobo ngo iki? Ngo gucukura tuwarete. Utwo wagira ngo muhuje ubwenge kweli. Indesi Pamela ucukura tuwarete, ibaze nashatse umugabo ucukura tuwarete kweli. Ubwo se wowe wazajya urajya nshaka kuzajya ndabatunga ngende mu ndege. Pame, nkubwize ukuri, ntukirwe wisararanga. Ukiva mu ishuri wakoze uburaya. Usibye sumbirigi wakuyemo, urumva rizaguhuza n'umugabo w'indege? Jya wemera, jya wumva ibyo Marvin akubwiye niko kuri. Indaya mbaya. Ku ishuri birirwaga bari kukibomora, none ngo gishaka umugabo ufite indege. Ye baba we, cy'ibyinyo cyakwa kiba gitombetse biriya bibinga hariya, amatwi wagira ngo nayo nay'urutozi. Reba ibyo bipantaro, mwana we, gashaka umugabo ufite indege, ndakurahiye. Ni uko wansabye nkakwima, wavuga se ngo.